Reka mbabwire Rukunda Michel washinze mu Gashasha, asize umushahara mushasha, aja guhagarika badutera imishare mu rushayi mu rushasha. Yashinganye igishika n'igishitsi abari musika, basesera ikibira nk'inkima bari ku mikikira, bakizwa n'amaguru ngo urugamba rw'Imurenge n'ugwuhetse isezerano. Nibwo abashora izo batashoye mu gashorero kubera agashesho, gahunda kwari ukutumara amasho ngo batujane mu mushasha w'ubushomeri. Yaje nk'umushasho muri ya mashashi y'imisengo, abonye abasore baserukanye isengesho, ba nyaruserere b'amasengeri basubizwamo n'abasore baserutse batabara, batangura mu gitaramo c'umututu w'amashinigani y'isheni. Barashe batishisha batishika, bari bashitse abashitswe bashirira ku mwijiro, maze ihumure ritaye Imurenge. Umurega ahungana urugega irurenga, inkunga ivugirizwa mu rugera mu rugezi. Nibwo abari ishiha n'ishenzi bikubise mu nzitiro biruka batoroma, ati itongo ry'Imurenge mu rukerera mu mikenke si ugukeka si no gukekeranya k'ubukehwa bw'ubuke. Twahakukiye umutima twitangira amata, amatarigeza amata, abana batogwa na bwaki batoboka amatama kwa Gitongo. Nibwo abatamitswe umutozo w'umutobe bambara amakoti batora inkota, basigaye batoratora ku dutoro rutagira itongo mu ntonganya za kanyanga z'ingaruka z'izo banyaze. Uyu mugabo wubatse inkike n'inkinga, bari mu nkiko barakimirana ku muramza, twongera kuba byagize z'ibigondo kwa byondo mugondo. Indongoranyo zitaha indonda, b'indonde bataha mu ndara mu ndegu y'indare n'indagaraga izira indara. Twazamutse mu Gisaka kubera uko dusa ntawe dusagariye, mu gisagari gisangane kwa Gisegeti kwari ukudusenya ngo tuzisange i Musasa kwa basogokuru hahinduka umusaka. Maze mu museke nibuka isengesho sokuru yasenga yiseguye isezerano mu kiraro mu kirami, ngo ntawe uzaturuka muri Kimbu uzadukura ku nkomoko ngo atwinjize inkomero, badutere inkokora muri mukoko, dutere gakondo umugongo. Turakomeye twirwaneho n'izaduhesha itongo. Abari mu matayifa mwibuke ufufuo na ufunuo, naho baducuriye amafuni mubabwire ko imfura zifatiyemo. Dufite urufatiro ni MRDP, Mouvement Révolutionnaire du Peuple. Uyu mugabo w'ijambo winjiye bijabo tugarurirwa ijambo na jambo ku ijimbo, yamuhaye ijabo ryamwijije mu ijuru, atora ipenda twirukanira amapepo muri ho plato. Gahunda ni uguhuza imbaraga tukava imbarara tukaja kubyina imbarato ku itongo. Duta imanza umuzimuzima n'uwatanze umusanzu wo gusana iwacu, naho ahandi turacumbitse. Indangagaciro ni ukudacika ku muco ngo ducogozwe n'ibyo twisanzemo. Abasore bafite isiri baruta abagisegeti bafite siyasi, isano tubarusha n'iy'amaraso. Abatarasomeye ntibadutera gusobanya ngo dusobaganye. Amen. Nitwa Mugisha Frank, imfura kwa Sebahizi, umuhuza wa Yanga, inyangamugayo mu basore, isoko y'iterambere. Ndangwa n'amoro nkanga amahane byambere muco nkunacunguwe n'incungu Yesu. Ndi umusore w'umusizi w'umusinzira wasigiye isengesho n'akazungu, maze umuzungu n'umuzuru bazamura ikiganza mu nzira izamuka n'igana umusaraba. Nibuka umusamariyakazi maze mwene Mariya mpanagura amarira n'impamu n'impumeko yaje n'inkiya Pawulo mporana agapango singira imparara, nageze ku mipaka bashira impagarara, pagani bashira impaka. Ipari n'ipeke batora ipendo banambika amapeti bapendekeza Pawulo. Ndi wa musore wanyuze indondo ndi kumwe na Ndori, ntama mitama ntambukana mitabu dutangaza ihumuri Murenge.